Iyi ni Jado Artist Official Art and Tailoring. Naho uyu mwumva ni Jado nyawe, umunyabugeni wanyu utazabatengwa haba na gato. Ashkudata. Umunyabugeni wabigize umwuga, umunyabugeni biri mu maraso, umunyabugeni ubikora adashakisha. Iyi ni impano nakwambi. Dushushanya amafoto atandukanye ay'abantu, inyamaswa, ibidukikije cyangwa environment. Tubashushanyiriza imitako myiza, amashusho meza cyane agaruka ku muco nyarwanda. Nyine ngo ujya gutera uburezi arabwibanza, ntago twagaruka ku muco w'ahandi tudahereye ku muco w'iwacu Rwanda. Abakobwa beza babyina bazi guhamiriza, amafoto agaragaza abakobwa bari gucunda amata, abakobwa bari ku ruhimbi n'ibindi bitandukanye. Tubashushanyiriza ku nkuta zanyu zo mu mazu meza mwiyubakiye, ku buryo ibyo bikuta by'ayo mazu biba bigaragara mu buryo twita nka 3D cyangwa se 3 dimension. Twandika ku mazu rero nk'uko turi kubivuga nyine, twandika ku modoka, ku myenda no ku bindi bikoresho bitandukanye. Imyenda twandikaho ni iy'abanyeshuri, iy'amakupure, iy'amakorari ndetse n'iy'abantu bakoresha mu gushyingura cyangwa se bibuka babo. Dushushanya imfashanyigisho z'abanyeshuri nka digestive system, respiratory system, circulatory system, parts of the human body, human skeleton, map of Rwanda, map of Africa n'ibindi byinshi tutagarutseho nona. Dukora ibyapa bitandukanye, ibyamamaza, ibiranga, ibiyobora, harimo banners ndetse na banderole. Dukora cachet stamps zitandukanye, logo badges n'amayinsinya y'abanyeshuri. Dukora amakarita y'abanyeshuri, student cards, biroti, report cards n'ibindi bitandukanye. Tubadodera imyenda itandukanye ku bantu bakuru ndetse n'abana. Abanyeshuri tubadodera school uniforms, tubabohera imipira y'imbeho, sweaters, tubakorera kandi sportswear, byose tukabashyikiriza hariho ibirango by'ibigo bigaho. Dutanga inyemezabwishyu yemewe na Rwanda Revenue Authority cyangwa se RRA. Ibi mbabwira si amagambo, iyo wize neza uba warize, kandi iyo wize neza bigaragarira mu byo ukora. Muze rero mbakubite grife z'ubwenge, mbashanyiriza amafoto meza, mbashanyiriza imitako myiza, umuntu mirenze mbashanyiriza aho mu masaro y'amazu meza yanyu mwiyubakiye, ubundi arushaho kugaragara neza. Ku bindi bisobanuro mwakwifashisha imiyoboro igaragara kuri iyo logo mureba yo muri Jado. Ciao ciao, ni Jado umunyabugeni wanyu utazabatengwa na gato. Abantu batagira urukundo nongere mbisubiremo barahombye. Urukundo rero murabona ko twebwe turufite barakonje. Ariko urukundo ruraryoha nakwambye. Ruraryoha. Ya, bakunzi ba Jado Artist Official Art and Tailoring. Umunsi ni show. Birashyushye. Ni show. Ako kantu ni show. Tugarutse dute rero mukunzi wanjye? Umva tuje tugarukanye urukundo nanone. Urukundo ruvuga ku kirero. Urukundo ruvuga ku bintu bitatu cyangwa bine bigira gute? Bikonjesha urukundo rukazima burundu kagira ngo nigeze rupfa rurasizira. Ibyo bintu rero bamaso turaje mu kanya. Utarakomeza kora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo ikiganiro cyose tuzamure ujye ukibona mu ba mbere. Jya muri comment ushyiremo igitekerezo, ikibazo, inyunganizi cyangwa se utubwire icyo wifuza ko tuzagarukaho ubutaha. Urw'igiciro fatanye natwe dukomeze tunoze ibiganiro byacu. Kora like na share ukomeze ushyigikire umunyabugeni wanyu Jado utazabatengwa na gato. Urakoze cya. Tangira usuhuza abantu bawe. Tubanza dusuhuze abantu bacu bakurikirana ibintu byacu batuma tugira n'imbaraga zo gukora ibindi. Turashimira mwe mwese mufata umwanya wanyu mukareba ibiganiro byacu, mugakanda subscribe, like, share na comment. Murakoze cyane. Mbere na mbere Alice ku Rutare, Afisa ku Rutare, Vestine ku Rutare, abo ni abantu banjye. Bosco ku Rutare ndabasuje cyane. Natori Nsuhuza Directors ndabasuhuje mwese big up. Jado wanje. Natori ubuze gutari ko mwara big up. N'abandi benshi ariko hari abo tutazi n'amazina. N'abandi nubwo tutabavuze ariko rwose pe tubahoza heheye ku mutima. Turabemera cyane. Twabanje gusuhuza rero mwebwe mudukurikiye muri rusange, mwaba muri hirya no hino ku isi mu mpande zose z'isi, turabasuhuje cyane.
watu wenye mnakuwa pale Tanzania, pale Kenya na watu wote mnazungumza lugha la Kiswahili, na wasalimia sana. Na mimi nawatakia hela na fanaka. Mungu awabariki sana. Hapo vipi? Hapa sawa. Hapa sawa. Les gens qui se trouvent dans le pays de France, je vous salue. Nanje. Ndugu salii. Nawapenda sana. Tunawapenda sana kabisa. Buenos dias. Yego mana. Ni Spanish. Ndakamenya. Yego. Wewe Charlotte rero utuye Ontario, ndagusuhuza cyane. Big up. Ndabizi uradukunda kandi natwe turagukunda. Kunda cyane. Komera cyane kabisa. Abantu bose batuye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, iburasirazuba, mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba, mu murwa Kigali ni city. Turabakunda cyane. Ne cyane. Kwihuse rero nshuti bavandimwe, twe tugiye kuvuga ku bintu nako tugiye kuvuga ku bintu birimo bine. Yego. Bituma urukundo rupfa rw'umugore n'umugabo. Rugahumiriza pe. Dutangirire kuki? Dutangirire ku ko byose bihambaye mbese. Birahambaye. Ariko reka dutangirire ku gucana inyuma. Icyo ni ikintu kimwe cy'imbatura mugabo. Ariko n'ubundi mugani kuko kiba cyamubatuye kimujyana ku guca inyuma uwo bashakanye. Numva ni imbatura mugabo. Icyo kintu nk'abantu mwe ni ikintu uwo mubana mu rugo nk'umugore n'umugabo amenya, kikamushegesha umutima, kikamushenga umutima, kigatuma n'icyizere cyose yakugiriraga gitakara. Gatangira kwera umurenzaho. Wowe mugabo, wowe mugore ubikora, nimba bataragufata itsoke, ariko nakugira inama yo kubivamo utarindiriye ko uwawe abimenya, kuko ni ikintu gituma urugo rusenyuka. Yewe no mu mategeko bavuga ko niba ufatiye umuntu mu cyuho asambana, mwarasezeranye, uba wemerewe kwaka gatanya. Bigira izina rero biragatsindwa ngo gusambana. Umwe agaturuka ari asambana, no hariya bagahura bagasambana. Aha, murumva ko rero icyo kintu ni ikintu kibabaje, ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeretsa ugikorewe. So mukirinde, tukirinde. Icyo ni bantu tufite ingo, tukirinde. Icya kabiri rero, kuba selfish mu rugo. Kwikunda ukumva uwo mubana utari kumuha agaciro. Tuvuge urugero, uwo ari we wese wabikora, niba ari umugabo cyangwa umugore, yumve ko icyo kintu atari cyiza. Urakivuga biki wowe? Ikintu cyo kwikunda ntabwo cyaba cyiza, ntabwo ari cyiza, kuko nanjye ubwanjye ndamutse mbimenye ko ari uko bimeze, mu by'ukuri nyine njya kure yawe. Ntabwo ugomba nkivuga ko wowe nge nawe turi umwe. Urukundo ruganze iteka mu bantu rero, kandi tuzatuma ruganze iteka mu bantu, twirinda ibintu bya selfish. Yego. Ni ukuvuga ngo wowe mugabo niba wikunda, ukumva ugomba kwigurira imyenda wenyine, umugore wawe ukumva ko yakwambara kose ntacyo bigutwaye, icyo gihe ndakubwiza ukuri, ntubabare wowe uteye gutyo. Iyo umeze utyo, nta nubwo burya umugore wawe uba umwemera, hari aho ugera ukamwihakana, kuko umuntu wemera ntabwo watuma yandagara, ntabwo watuma aba umuntu uciriritse. Icyo nicyo mugani wa muntu. Icyo nicyo rwose. Impamvu ari cyo, nta kuntu ushobora kumbwira ko wafashe amafaranga dufatire wenda
ku ikositimu Yego. uguze kositimu nziza urukweto rwiza 50, urambaye 100, urambaye ubaye smart ukuntu Yego. noneho jyewe nta gitenge nta rukweto nta kanzu nziza noneho umusatsi warashwigingiye kamvuga ko ni umuhirimbiri Eke. Ibaze nk'ibyo bintu mbikoreye Queen wanjye. umuhirimbiri reka dufate ko umuhirimbiri kuko mu by'ukuri ntabwo ushobora kuvuga uti dore umugore wanjye nguri aho yicaye tuvuge twahuriye ahantu Ntabwo wabikora. ntibishoboka Usibye no kuvuga ngo nguri aho yicaye nta nubwo umugabo umeze gutyo nta nubwo aba yemera kugendana nta nubwo n'umugore. yanabyemera nta nubwo umenya gahunda yapanze wowe ugiye kubona ukabona arahagurutse aragiye n'umugore rero nuko mutebanze ku bagabo gusa n'umugore uteye gutyo nawe nuko inama twabagira rero ni ukureka ibintu bya selfish mureke kwikunda ukamenya ko niba warahisemo uwenyine amacibiri niba warahisemo kuvanga umutungo na Mr. Ndanda yego ntabwo wenyine amacibiri ukiri uwawe ngo wigenge Ndanda ntakiri ngo yigenge mbega urukundo ruganze iteka mu bantu urukundo ruganze iteka mu bantu yego tuba tugomba niba reba nkanjye nka King natumiye Queen wanjye atagaragara nka Queen niba turi kumwe mu rugo ikintu kimpora ku mutima nuko niba mbonye ikanzu nziza hariya umuntu wa mbere mpita mbona yabera ni Queen wanjye c'est toi cyane nanjye nkabisiringa ariko nawe iyo mbibona iyo turi kugendana nk'ahantu tukabona nk'agakweto keza aho bati King wanjye kariya gakweto buriya ariko nta kintu uri kwibaza kakubera rwose aho rero njyewe nduwe nawe n'uwanjye turi abacu mbese ubwo ariko ubwo kandi no ku bana bacu ni uko ubwo ubuzima bwo mu rugo biba bisaba gutekereza no gufokasinga ku nguni zose hari byinshi rero twavuga kuri ibi ngibi namwe mujye muri comment mudufashe ndabizi ko namwe hari byinshi mwabivugaho twabivugaho si ku myambaro gusa si ku mitungo dufite ndetse no ku biribwa ifunguro wariye ese kuki wifuza ko wowe warya neza runaka akarya nabi ifunguro muri hurire nyamuneka niba uhisemo kuvanga umutungo n'umuntu kazi w'abandi muha agaciro kandi nawe aguha agaciro niba ari ugukonja konja niba ari ugushyuha shyuha reka kuba akazi yabita twebwe turi abasazi turi hot mu bicu rurashyuha iyo hejuru cyane utarakomeza kora subscribe ufungure inzogera kugira ngo ikiganiro cyose tuzamure ujye ukibona mu ba mbere jya muri comment ushyiremo igitekerezo ikibazo inyunganizi cyangwa se utubwire icyo wifuza ko tuzagarukaho ubutaha urw'igiciro fatanye natwe dukomeze tunoze ibiganiro byacu kora like na share ukomeze ushyigikire umunyabugeni wanyu Jado utazabatenguha na gato urakoze Rewe rero murumva twareruye twemeye kubaho muri iyo njyana namwe muzahitemo injyana wa mugani nk'uko Queen bivuze niba ari ugukonja konja niba ari ugushyuha nta bintu by'akazi yazo ujijisha abantu hari umuntu wavuze ati rero tugasanga nk'umuntu w'umugabo niwe muntu ugira amafuti niwe muntu ugira ati rero mva nkubwire niba uri imbwa urubimbwa abantu bajye bavuga bati runaka tumuziho ububwa niba uri umugabo kandi uba umugabo nyine ugaragaza ko uri umugabo abantu bajye bavuga bati niba Jado aciye hariya bavuge bati Jado ni umuntu w'umugabo rero nta bintu byo kuba umuntu w'imbwa nyine ngo uze wihishe mu bagabo bajijishe kamere murumva umuntu w'umugabo we ntabwo yajya kwihisha mu mbwa uvuze umugabo n'imbwa nibuka ukuntu ushize nigeze kubaza abana ndetse ikinyuranyo cy'umugabo ni iki ngo ni imbwa ubwo umuntu utari umugabo ni imbwa ese koko ni kuri none baje guturuna umwenya nyuma ariko ako kantu kaciyemo none urakavuze biransekeje cyane mu by'ukuri rero erura ukonje cyangwa ushyuhe